Bakundwa mu mwami Yesu Kristo, nongeye kubasuhuza mwese aho muri, mbifurije umugisha w'Imana n'amahoro aturuka kuri yo. Uyu munsi ni kuwa kabiri itariki 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2026. Tugiye kumva ijambo ry'Imana ry'uyu munsi dusanga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana, ibice byaho ni 14. Turahera ku murongo wa 15 tugeze ku murongo waho wa 18. Haranditse ngo: nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe Mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzazaho muri. Aya rero ni amagambo yavuzwe na Yesu mu ijoro rya nyuma ubwo yendaga kubambwa ku musaraba, ubwo yendaga gupfa, ubwo yarateranye n'intumwa ze. Hanyuma abigisha icyo gihe rero bari bafite ubwoba, bari bafite agahinda, bari bafite kwiheba, ndetse badatekereza cyangwa se batazi ahazaza habo, kuko bari bamaze igihe babana na Yesu. Ariko kuko Yesu Kristo yaragiye kugenda, bumvaga batazi iherezo ry'ubuzima bwabo. Uwo mwanya rero nibwo yabegereye arabahumuriza. Rero Yesu ntiyaberetse ko bagomba kuguma mu bwigunge, ahubwo yabahaye uwo mwanya isezerano rikomeye. Arababwira ngo sinzabasiga nk'imfubyi. Iri ni ijambo batabwiwe icyo gihe gusa, ahubwo ni ijambo natwe tubwirwa uyu munsi, kuko Yesu Kristo ntabwo yadusize twenyine, ahubwo yarababwiye ngo nzabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Arababwira ngo nzabaha Mwuka Wera, nzabaha undi mufasha. Aha rero ijambo undi bivuze yuko Mwuka Wera ntabwo nk'uko tumutekereza ari umwuka uri aho gusa cyangwa se ikintu, ahubwo aravuze ngo nzabaha undi. Bivuze yuko ari umuntu ufite ubushake, umuntu ufite gutekereza, umuntu ufite ndetse n'amarangamutima. Rero uyu mwanya Yesu amaze kubabwira ayo magambo yo kubahumuriza, rero ibintu tubona hano muri aya magambo bikomeye tugiye kurebamo bigera nko kuri 3 cyangwa 4. Icya mbere hano, aya magambo aratwereka urukundo nyarwo rugaragarira mu kumvira Imana. Muri urwo rukundo Yesu yaravuze ati nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Aha rero bitwigisha ko gukunda bitava cyangwa se bitagaragarira mu magambo gusa, ahubwo gukunda ni ibikorwa. Gukunda kugaragaza mu mibereho yacu ya buri munsi, mu byo dukora, ntabwo ari ukubivuga gusa. Rero ahangaha muri urwo rukundo Yesu yavugaga kumvira Imana ko ari ikimenyetso cy'urukundo nyarwo. Icya kabiri, gukurikiza ijambo ry'Imana nabyo ni ikimenyetso cy'urukundo nyarwo, no guhitamo gukora icyiza aho gukora ikibi ni ikimenyetso cyo gukunda Yesu. Niho yavuze rero ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Nidukurikiza ibi nibyo bigaragaza urukundo dukunda Yesu. Ntabwo ari ukubivuga gusa ngo ndi umukristo nkunda Yesu, ahubwo bigomba kugaragarira mu bikorwa. Rero hari abantu benshi bavuga ko bakunda Imana, ariko ubuzima bwabo bukaba butagaragaza aya magambo. Yesu rero atubwira ko urukundo nyarwo rugira ibikorwa.
icya kabiri hano tubona muri aya magambo ni isezerano ry'umufasha Yesu yahaye abigishwa. Tubona mu murongo wa 16 yavuze ngo nzasaba data nawe azabaha undi mufasha. Aha Yesu nkuko twabibonye yavugaga Mwuka Wera. Rero Yesu yamwise undi mufasha. Aha icyo bivuze nuko ari umufasha uhoraho, kuko yaravuze ngo azabana namwe ibihe byose. Ni umujyanama. Iyo dufite Mwuka Wera atugira inama. Ni umwigisha, niwe utwigisha, kandi niwe umuhumuriza, niwe uduhumuriza. Yesu impamvu yavuze ibi yarazi ko neza abigishwa batazabona cyangwa se batazashobora kubaho bonyine. Bari gukenera imbaraga z'Umwuka Wera, kuyoborwa ndetse no guhumurizwa mu rugendo bari batangiye, kuko hari urugendo bari bagendanye na Yesu, ariko mu rundi rugendo rw'ubuzima bwabo bari bakeneye Mwuka Wera. Mwuka rero ni impano ikomeye yaduhaye kugira ngo atube hafi buri munsi. Niyo mpamvu umukristo akeneye Mwuka Wera kugira ngo ayoborwe mu buzima bwo gukunda gukorera Imana no kubaho mu buzima bunezeza Imana ibihe byose. Uzakenera Mwuka Wera kandi uramukeneye, turamukeneye buri munsi. Icya gatatu, Mwuka Wera aba muri twe. Murongo wa 17 aravuze ngo mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Ibi bitwigisha iki? Ibi ni ibintu navuga yuko bikomeye, kuko mu isezerano rya kera ubundi iyo ubona Mwuka Wera yajyaga aza ku muntu mu gihe runaka, bitewe n'igihe Imana yashaka gukoresha umuntu cyangwa se icyo yashaka gukora muri uwo mwanya, akaza ku muntu mu gihe runaka bikarangira. Ariko uyu munsi Yesu aravuga ati azaba muri mwe. Ntabwo ari Mwuka Wera uzi igihe gito, ahubwo ni Mwuka Wera tubana ibihe by'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Aha rero bisobanura yuko tutari twenyine. Nk'umukristo wamenye Yesu ntabwo uri wenyine, ahubwo Mwuka Wera mubana ku manywa, mubana nijoro, mukabana uri mu kazi, mukabana uryamye, mukabana usinziriye. Rero bivuze yuko Imana iba muri twebwe. Dufite ubufasha buhoraho imbere muri twebwe. Dufite ubufasha buhoraho tugendana nabwo. Dufite ubufasha buhoraho twaba turyamye, twadusinziriye, twari turi mu kazi, twaba turi mu rugendo, aho turi hose dufite ubufasha buhoraho, kuko Mwuka Wera aba muri twe, atuye muri twebwe. Ariko nanone ahari amagambo Yesu yaravuze ngo ab'isi bo ntibamumenya kandi ntibamutunga. Kubera iki? Kuko batizera, ntibemera ukuri kw'Imana. Niyo mpamvu yavuze ngo ab'isi bo ntibamuzi. Niyo mpamvu rero buri wese uyu munsi akwiriye gufungura umutima we, akakira Mwuka Wera, ukumva yuko igihe cyose ukeneye Mwuka Wera kugira ngo agufashe muri ako kazi, kugira ngo agufashe mu rugo rwawe, kugira ngo agufashe mu rugendo rwawe, urugendo rw'imibereho yawe, ukeneye Mwuka Wera. Arayandi magambo akomeye Yesu yavuze, cyangwa se isezerano yatanze, yaravuze ngo sinzabasiga nk'imfubyi. Umurongo wa 18. Ni ijambo rikomeye cyane, navuga kandi navuga yuko rihagarariye ayandi magambo muri iyi nyigisho. Sinzabasiga nk'imfubyi. Imfubyi ni umuntu udafite umuntu umwitaho, udafite umubyeyi, udafite uyobora ubuzima bwe, cyangwa se umuntu umuhumuriza. Ariko Yesu yaravuze ngo sinzabasiga nk'imfubyi. Kubera iki? Abigishwa bashobora kumva yuko babayeho
bonyine nyuma yo kugenda kwa Yesu. Bumvaga yuko badafite umuntu bitaho, badafite umuntu baha icyerekezo, badafite umuntu bayobora. Ariko arababwira ngo ntimuzigera muba mwenyine, ntabwo nzabatererana, ntabwo muzabura ubufasha mukeneye. Rero iyo turi kumwe na Mwuka Wera, niyo mpamvu natwe dukeneye Mwuka Wera kugira ngo aduhumurize buri munsi. Kuko muri iyi si turimo hari ibintu byinshi bidutwara amahoro, hari ibintu byinshi bidutwaye umunezero, hari ibintu byinshi bituma ubuzima bwacu twumva duhangayitse. Ariko iyo dufite Mwuka Wera araduhumuriza, iyo dufite Mwuka Wera aduha icyerekezo, iyo dufite Mwuka Wera azana amahoro mu buzima bwacu. Dufite uburwayi, dufite intambara hirya no hino, dufite ubukene, dufite kwiheba, ariko Yesu we yaravuze ngo ndi kumwe nawe. Iyo Mwuka Wera ari kumwe natwe muri ibyo bibazo, ushobora kuba mu bukene, ariko Mwuka Wera iyo muri kumwe aza muri wowe akaguhumuriza, akakubwira ngo humura, no muri ubukene ndi kumwe nawe. Ntabwo ariko bizahora kuba mutegereza, akakubwira yuko ubwo bukene atari ubwiherezo, akaguha icyerekezo, akakubwira ngo kora gutya, humura, nubwo uyu munsi bitagenze ejo bizagenda neza. Niyo mpamvu uzabona abantu bafite Mwuka Wera bahorana amahoro, bahorana ibyishimo no mu bibazo, abafite ibyiringiro. No mu burwayi ukabura arwaye, ariko kuko ufite Mwuka Wera uguhumuriza akakubwira ngo humura, no mu burwayi ndi kumwe nawe, humura. Mu mibyimba ya Yesu harimo gukira indwara, agahora n'ibyiringiro yuko nubwo ari mu burwayi, ejo ubwo burwayi Imana izamugirira neza, azakira. Niyo mpamvu dukenera Mwuka Wera. Mwuka Wera araduhumuriza ibihe byose. Nanone navuga yuko iri ni isezerano rifite imbaraga n'akamaro gakomeye kuri twe uyu munsi. Aya magambo rero ntabwo Yesu yayavuze ari nk'amateka yabwira abigishwa bonyine, ahubwo ni amagambo natwe tubwirwa, cyangwa se ni isezerano twahawe rya buri munsi. Iyo dufite ubwoba, Mwuka Wera aduha amahoro n'icyizere. Iyo dufite ibibazo, tuba dufite umufasha, akatuyobora mu nzira, akatubwira ngo kora gutya, bigenze gutya, vuga gutya. Hari n'igihe hari igihe Mwuka arakubwira ngo ceceka, cyangwa se vuga gutya, bigenze gutya. Iyo uri wenyine, wumva uri mu bihe bya wenyine, arakubwira ngo sinzagusiga nk'imfubyi. Iyo uhanganye n'ibigeragezo bikomeye, Umwuka Wera aguha imbaraga zo kunesha, akaguha kunesha ibigeragezo. Rero icyo dusabwa uyu munsi gukora ni iki? Kugira ngo tubone iri sezerano rikora mu buzima bwacu, kuko ni isezerano twahawe, ni isezerano rya buri wese umwana w'Imana wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ni isezerano ryawe. Biradusaba gukunda Yesu by'ukuri. Nubwo twakiriye Yesu, ariko icyo twasabwe, Yesu yavuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Rero ntabwo tugomba kubaho mu buzima navuga bw'amagambo gusa, ahubwo tugomba kubaho mu buzima bwo gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana icyo ridusaba. Icya kabiri, tugomba kumvira Imana, tukumvira ijambo rye, gukurikiza ibyo adutegeka. Icya gatatu ni ukwakira Mwuka Wera, kumusaba. Hari igihe twumva yuko atari ibyacu, ariko yaravuze sinzabasiga mwenyine, nzabaha Umwuka Wera. Rero reka umusabe. Niba wumva muri wowe umubwire ngo ndakwemereye gukora mu buzima bwanjye,
mubwire ngo mwuka wera ndagukeneye uyu munsi. Ubwire Yesu ngo Yesu nanjye nyuzuza umwuka wawe, kugira ngo umwuka wawe aze kandi akomeze gukora mu buzima bwanyu. Ubwire mwuka wera ngo mwuka wera ndagukeneye, ngwino ubane nanjye, ushoboze, umpe imbaraga, unyobore mu izina rya Yesu. Umwanya mwuka wera azaza kubana nawe kandi azagushoboza. Muri uyu mwanya rero nagira ngo dusenge, dufatanye gusenga iri sengesho. Uvuga ngo Mwami Yesu ndagushimira kutansize njyenyine, ndakwemereye mu buzima bwanjye, nyuzuza umwuka wawe wera, unyobore, umpe imbaraga zo kugendera mu kuri, unyobore kandi unyigishe gukunda no kumvira ijambo ryawe. Uhereye uyu munsi Mwami Yesu, sinzongera kubaho nk'imfubyi, nguhaye ubuzima bwanjye kandi ndakwemereye Mwami wanjye. Reka ubuntu bwawe, reka imbabazi zawe, reka imbaraga zawe zongere kuba mu buzima bwanjye. Urakoze Mwami Yesu, ndagushimiye. Amen. Imana ibahe umugisha, Umwami Imana akomeze kubishimira, kandi mwuka wera akomeze kubana nawe. Mwuka wera akomeze kukuzuza imbaraga, mwuka wera akomeze kukuyobora, mwuka wera akomeze kuguha ubwenge, mwuka wera akomeze kuguha guhishurirwa, mwuka wera abane nawe kandi aguhumurize muri byose. Shalom shalom.